kubwira ko mwaramutse neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV by'umwihariko abakunzi ba Showbiz Trend nkuko mumenyereye nyine ni buri munsi kuva kwa mbere kugera kuwa gatanu kuva ku isaha ya saa tanu kugera ku isaha ya saa tanu n'igice hano tuza tubabwira amakuru abagezweho mu myidagaduro yaba hano iwacu mu Rwanda ndetse no hanze yaho nkuko mwari mubibonye iyo ni indirimbo y'umukobwa mwiza cyane w'umunyarwanda kazi witwa Diva ukorera muzika hariya mu Bushinwa akaba yashyize hanze akaririmbo gashyashya kitwa Push iyo ngiye akaba ariyo itwinjije muri Showbiz Trend z'uyu munsi nta gutinda reka mite mpanuka mpera ku nkuru ya mbere iri muri Showbiz Trend z'uyu munsi ni inkuru y'umukobwa umwe mu banyampinga rwose abenshi badatinya kuvuga ko ari nawe Miss Rwanda w'ibihe byose uwo nta wundi yitwa Kayibanda Mutesi Aurore ingwi muramuzi cyane ko yambitswe ikamba rya nyampinga w'u Rwanda umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri kuri ubu asigaye abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niho yagiye gukomereza ubuzima hanyuma ikiri kumuvugwaho rero ni iki uyu mukobwa nako saracyari umukobwa aya ni umumama muri kubibona kuri iyo foto iri kuri screen zanyu ari guhoberana n'umutipe witwa Mbabazi Egide uyu nguyu ni umukunzi we ni umugabo we basezeranye kubana imbere y'Imana yego banafitanye n'umwana umwe kuri ubu ngubu inkuru iri kubavugwaho rero nuko aba bombi umubano wabo ntabwo wifashe neza amakuru ahari aravuga ko bashobora kuba tayari baratandukanye amakuru ahari rwose aravuga ko couple y'aba bombi yamaze gutandukana ntabwo bameranye neza muri ibi bihe hari inkuru uba wumva ukumva rwose urabona aho ngaho kuri screen uri kubona Instagram page ya Aurore Kayibanda ubusanzwe akurikirwa n'abantu 192,000 hakaba hariho post enye gusa nta muntu n'umwe akurikira kandi ubundi mu minsi yashize yakurikiraga umuntu umwe witwa Mbabazi Egide ariwe mugabo we niwe wenyine yakurikiraga kuri Instagram ariko kuri ubu ngubu yaramusibye yamukuyeho nta muntu n'umwe agikurikira post zose amafoto yose yari ariho yose yarayahanaguye yaba arayo basezerana yaba agaragaza bari mu bihe byiza byabo dore ko ari n'abantu batajyaga bashobora guhisha amarangamutima bafite wabonaga ko ari ibintu byiza cyane bakundaga gupostinga ariko kuri ubu ngubu ntago ariko bikimeze Mbabazi Egide nawe ku rundi ruhande nawe yafollowingaga umuntu umwe ku rubuga rwa Instagram yafollowingaga umuntu umwe ariwe Mutesi Aurore umugore we nawe kugeza ubu yamukuyeho ahubwo asigaye yifollowingira umwana muto cyane witwa Lina Kabibo uyu Lina Kabibo ni umwana wa mukuru we niwe wenyine asigaye afollowinga ibi rero ibi biri gutuma abantu benshi bavuga ko uyu muryango mu by'ukuri ibyawo amakuru yawo ntabwo ameze neza muri iyi minsi ntago babanye neza ibintu aho ngaho muri kubabona bari gusezerana bari guhana isezerano ry'urukundo ku nyanja ahantu hameze neza muri Amerika niho basezeraniye ubwo bahanaga isezerano ry'urukundo ariko kuri ubu ngubu amakuru aravuga ko batameze neza batameranye neza aba bombi ntabwo bashoboraga kuba bahisha amarangamutima yabo cyangwa ngo babure gupostinga bari kubwirana amagambo meza y'urukundo wabona ko ari couple rwose imeze neza yari ifite n'abakunzi benshi
kwanza yari afite abafana benshi, yari afite abantu benshi yinspira, ariko kuri ubu ntabwo ibyabo byifashe neza. Twagerageje gushaka umwe muri aba kugira ngo bagire icyo babitubwira, ariko nta kintu na kimwe rwose bashaka kugutangariza. Ibyabo baba babicecetse babigize ibanga, kandi nyamara buriya hari ukuntu iyo uri umustari n'ibintu wabigira ibanga gute biranga bikamenyekana. Ubu ngubu turi kubivuga baratwimye amakuru, ariko byanze bikunze bizamenyekana tu utwika inzu ngayisha umwotsi. Kugeza ubu aba bombi bari bamaze igihe kinini bakundana, bakaba bari bafitanye n'umwana umwe w'umukobwa. Reka abakunzi b'iyi couple rwose muyisengere, kuko ndabizi ko yabashimishaga, mwayikundaga muri benshi. Muyisengere rwose ibintu byabo byongere bisubire mu buryo. Reka twikomereze showbiz trend zacu ku nkuru. Mu gihe hariya twavugaga couple itameze neza, uyu we yitwa Young Grace, umwe mu baraperi kazi ba hano iwacu, we ku munsi wa Saint Valentin rwose yongeye gushimangira ko noneho ubu ameze neza mu rukundo. Ameze neza mu rukundo nyuma yuko yatandukanye n'umutipe babyaranye, umusore witwa Pique. Urikumona Young Grace n'umwana yabyaranye n'umusore witwa Pique wakinaga umupira, nyuma bakaza gutandukana. Bagatandukana uyu musore yaranamaze gutera ivi rwose avuga ati ugomba kuzambera umufasha. Muri kubibonaho ngaho kuri screen zanyu ko uyu mutipe yari yarateye ivi hari ku isabukuru y'amavuko ya Young Grace, atera ivi amwambika impeta amusaba ko bazabana. Ariko ibi ntibyakuyeho ko nyuma yaho baje gutandukana buri wese acukwe. Kuri ubu rero jo bundi ku munsi wo ku cyumweru ubwo hizizwaga umunsi w'abakundana, Young Grace yapostinze kuri Instagram na WhatsApp status ya WhatsApp, yapostinze izo mpano muri kubona yari yahawe n'umukunzi we. Ni impano ubona zihagazeho, harimo telefone ya iPhone irimo zigezweho, hariho indabo na n'ikinyobwa cyo mu bwoko bwa Vin Blanc. Niyo mpano Young Grace yahawe ku munsi w'abakundana. Uri kubona ko yaranabyishimiye rwose, yicaye afite n'igipupe ari kuvuga ati ebana umusheri wanjye nanjye tumeranye neza. Ariko uyu mukobwa yanze kudutangariza uyu musore yasimbuje Pique, yanze kumutangaza, yamugize ibanga, yavuze ati ibyabaye ubushize nabyigiyeho, ntabwo nshobora kuzongera gupfa gutangaza ibintu by'urukundo kugeza igihe mbona ko ari cyo gihe cya nyacyo koko cyo kubitangaza. Buri ibintu byose bitubaho bibaho kugira ngo bitwigishe. Ubu nawe yakuyemo amasomo mu nzira y'urukundo yanyuzemo mbere. Kuri ubu ngubu rwose ukimubaza umuntu bakundana arakubwira ati wapi, yemera ko ahari, yemera ko afite undi musore yasimbuje uwo babyaranye, ariko arakubwira ati nibanga, ntabwo namukubwira, ntabwo nshaka kumushyira mu itangazamakuru, reka bizabe ari uko igihe cya nyacyo kigeze koko. Reka rero Young Grace tumwifurize gukomeza kuryoherwa, tumwifurize gukomeza kugira ibihe byiza n'uwo mukunzi we mushyashya ataratwereka. Ubwo ni ugutegereza nyine igihe wenda azabona ko gikwiriye cya nyacyo, akaba ari bwo amutwereka. Uyu mukobwa akaba ari umwe rwose mu baraperi kazi hano batajya biburira, agira atyo ukumva aracecetse, ariko nyuma y'iminsi ngaho ukajya kubona ukabona kubise hanze umuzigo, izina Young Grace rirongeye riratumbagiye. Ibintu nk'ibyo niko akora muzika ye, buriya ntitumubona ahubwo tuzamubaza nimba ariyo style nshyashya asigaye afite, kuko
mu bihe byashize yasoraga hit after hit ariko byaje gusa nk'ibigenda gakeya ubasigaye asora indirimbo hagacamo igihe kongera gasora indi buriya no kuzamushaka tukamubaza gahunda nshya y'imikorere y'abafite aho ngaho kuri screen zanyu muri kuhabona nimero ziri aho hasi kuri WhatsApp ushobora kuzikoresha utwoherereza ubutumwa bugufi gusa apana guhamagara ubutumwa bugufi ukatubwira ukagira comment utanga cyangwa ukatubwira ukatwohereza igitekerezo cyawe kuri amakuru abatandukanye tuba turi kugezaho ya showbiz cyangwa se hari n'ikindi wifuza kutubaza nabwo biremewe rwose ariko nukohereza ubutumwa bugufi gusa reka dukomereze ku nkuru ya Miss Rwanda iri ni irushanwa twabemereye ko tubagezaho updates zaryo uko zimeze aho bigeze kuri ubu ngubu bari mu majonjora yibanze yo gutoranya abakobwa bazahagararira intara zigiye zitandukanye muri kubabona ko aba judge batangiye gutanga amanota bari gusuzuma ama video y'abakobwa ari nako bagenda batanga amanota hashakishwa abakobwa bazahagararira intara zigiye zitandukanye ibi kandi murabizi irushanwa uyu mwaka riri gukorwa mu buryo budasanzwe mu buryo bw'ikoranabuhanga no kuvuga ngo buri mukobwa wese yohereje video yifasha amashusho arayohereza noneho icyo aba judge bari gukora ni kugenda bareba video ku yindi umukobwa ku wundi bareba video yohereje n'ibitekerezo afite abagaragaza muri iyo video nyuma nibwo bazagenda bareba bati ka abandi bo batsinze guhagararira intari y'ini abandi bo batsinze guhagararira intari y'ini gutyo hanyuma bose hakazabaho kubahuriza hamwe bakajya bagakora preselection nyuma yo hakajyaho bootcamp tuzatubibagezaho by'umwihariko hano muri showbiz trend tuzatugenda tubagezaho updates zose nuko byifashe nakanama nkemuramaka kagizwe n'abana bategarugori gusa nkuko ku munsi w'ejo twabigarutseho ubu rero batangiye akazi kabo uri kubona Mutesi Jolly arimo Maria Yohan kaza Mishu Iradukunda Michelle hakaza uyu mukobwa nawe uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga twa Pamela yego hakaza na Emma Claudine nawe umwe mu banyamakuru bakomeye hano iwacu hanyuma reka ngaruke ku bitekerezo byanyu gatoya mbere yuko nambuka hakurya y'amazi hari uwagize ati hey ni pita Kimironko mu by'ukuri Imana yongere ihuze Aurore na Mbabazi we murakoze urakoze cyane pita ngo watubwiye amakuru ya Knowless umpe papa n'indirimbo yenshya Knowless ameze neza rwose aheruka indirimbo nshyashya ubu ngo bari kwita ku kabebe babizi ko afite umwana ukiri mutoya wa kabiri ubundi yagize ati hey wambwiye amakuru ya Kitoko msaza ni Lazarus irubavu Kitoko amakuru ya Kitoko duheruka ni indirimbo nshyashya nawe yashyize hanze ariko mu minsi ishize nyuma yaho nayindi arashyira hanze yitwa Gahoro yes yitwa indirimbo nshyashya ya Kitoko ndumva ari Gahoro buhoro bintu nk'ibyo jya kuri YouTube channel ye urayibonaho niyo makuru mashyashya afite ni indirimbo nshyashya gusa uyu yagize ati nifuje service yanyu yingiyi ntago ireba showbiz trend baraza kuyireba ngo mwiriwe nitwa Faida n'uyi Nyagatare murakoze kutugezaho ayo makuru ese umuntu yasuhuza umukunzi we ntibabyemewe nutsurize Mugabe Jean Baptiste Faida ntago byemewe ariko nyine uguye isuprofitira moto Mugabe Jean Baptiste ubwo turamusuhuje cyane yumve ko ari Faida umusuhuje reka nsome ubundi butumwa bubiri mte nkomereza kuri showbiz trends zo hanze hariho uyagize ati hello young grace yagiye ko twamubuze mumpe umuzigo we mushya bavi ni Romeo young grace ariko arahari nibyo narindi kukubwira ko yahinduye style y'imikorere ariko bishobora kuba byaratewe nanone n'ibi bihe turimo
kuko ibi bihe ntabwo ari abahanzi benshi bashobora kujya basohora hit after hit kandi nta bitaramo nta hanazi ashobora gutumirwa ko urabizi ko ibihe turimo ni bya covid rero nta bitaramo byemewe nta kibishobora gutuma umuhanzi agabanya umuvuduko yakoreragaho ariko nanoza wenda na bikiye azasohora minsi ishize indirimbo ya Grace iheruka ndumva indirimbo ya Grace iheruka bayita vuza token yes nyuma vuza token nta yindi arohereza abantu bari guhamagara ntabwo iyi nimero nababwiye ko idahamagarwa niyo kohereza ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp gusa hanyuma reka nsome uyu nguyu bwa nyuma twite dukomeza ngo ko mbona wa mbere ntacyo yahombye n'ubundi atari mwiza ubwo wenda cyo kwavuga kuri Grace mwaramutse ni Olivier Beretwari ni Olivier Beretwari ngo mama kuri ya Bruce Melody n'indirimbo ye Bruce Melody ndumva ejo arayumvise nitwa Patos wa maya makuru ya Miss Josiane a Josiane netras kumushakira vuba duheruka abateri vi kandi bari bari mushinga y'ubukwe ariko kubera ibi bihe bya covid shuye kuba nabo bwarasubiye inyuma reka mbanze nkomeze kuri showbiz trends zo hanze y'igihugu zo hanze y'imipaka zo hakurya y'imipaka ubundi ndongera kugaruka ku butumwa reka nkomereze hanze y'u Rwanda muri leta zunze ubumwe za Amerika hari urutonde rwashyizwe ahagaragara hasohowe urutonde rw'abanyamideli kazi 10 bakize kurusha abandi ku isi yose ku isi yose abanyamideli 10 abanyamideli kazi 10 bakize kurusha abandi iyo uvuze abanyamideli abantu benshi bahita bumvamo Kim Kardashian bumvamo nabandi bagiye batandukanye reka nkugarukire kuri urutonde rero nkubwire uko abanyamideli kazi bagiye barutanwa buri hari ukuntu ushobora kuba usanga umukurikira kuri wenda Instagram cyangwa Twitter ariko ukabutazi impamvu umukurikira cyangwa ukabona posting amafoto yambaye tu bikini n'iki wo kagira ngo ari kwifotoza gusa kandi nyamara abari mu kazi kuri rutonde rero reka turuhere ku mwanya wa mbere yes ku mwanya wa mbere haza uwitwa Slavika yitwa Slavika Ecclestone niwe umunyamideli kazi uyoboye abandi ku isi ubu ngubu akaba afite ubutunzi bungana na miliyari imwe na miliyoni 200 z'amadolari nguwo mubona kuri screen zanyu uyu yateye ishoti ba Kim Kardashian ateri ishoti n'abandi bakobwa bose muzi b'abanyamideli ubu ni uri ku mwanya wa mbere ku isi yose mu banyamideli kazi atunze miliyari imwe na miliyoni 200 z'idolari reka dukomereze kuri ku mwanya wa kabiri haza Kim Kardashian uyu muramuzi cyane umugore wa Kanye West ni uza ku mwanya wa kabiri umunyamideli bakize ku isi yose akaba atunze umutungo we ubarirwa muri miliyoni 900 z'idolari yes ku mwanya wa gatatu haza Kelly Jenner nawe ni umunyamerika w'icyamamare mu biganiro bya televiziyo akaba anafite n'ibintu bigiye bitandukanye by'amacosmetic ibintu byongera ubwiza bw'abakobwa bira bintu bajya bitera by'ibirungo n'ibindi bigiye bitandukanye nibyo uyu mukobwa yikorera akaba abarirwa ku mutungo wa miliyoni 700 z'amadolari aracyari na mutoya by'umwihariko ntagari mukuru cyane uyu mukobwa ku mwanya wa kane haza uwitwa Katie Irland abarirwa muri miliyoni 500 z'amadolari ntago byoroshye ku mwanya wa gatanu haza uwitwa Cindy Crawford nawe abarirwa miliyoni 400 z'amadolari ku mwanya wa gatandatu haza umunyamideli witwa supermodel Giselle Bundchen yes
supermodel Giselle Bundchen nawe abarirwa miliyoni 400 z'amadolari ya Amerika. Ku mwanya wa karindwi hazu witwa Petra Eccleston nawe abarirwa muri miliyoni 400 z'amadolari. Ku mwanya wa munani turasanga umukobwa witwa Rand Gelbe nuwo mukobwa uri kumwe n'uwo mugabo we nawe akaba barirwa muri miliyoni 400 z'amadolari. Ku mwanya wa cyenda wasanga umukobwa muzwi cyane, umukobwa muzi muri benshi yitwa Paris Hilton. Paris Hilton nawe abarirwa muri miliyoni 300 z'amadolari ya Amerika. Hanyuma ku mwanya wa cumi mu banyamideri bakize cyane ku isi urasanga uwo mukobwa muri kubona kuri screen zanyu yitwa Tamara Eccleston uza ku mwanya wa cumi hamwe na miliyoni 300 z'amadolari ya Amerika. Ngayo nguko murumva ko babatunze agatubutse rwose abari amafaranga menshi babihagazeho. Hanyuma mbere y'uko nsoza rwose reka nongere ngaruke ku butumwa bwanyu, nongere nsome nk'ubutumwa nka butatu bune ubundi mbasezereho kuko Showbiz Trend nakagaruka. Ni umunsi w'ejo. Yagize ati hey mwambwe amakuru ya Christopher Niscovia turabemera. Christopher ameze neza Scovia. Ati nitwa Cyusa ntuye Nyagatare watubwiye amakuru ya Medi mu indirimbo Juno kizigenza nshya. Medi nawe ameze neza ari muri Amerika. Dutegereje ubukwe. Subizwa mu minsi ishize yateye ivi. Dutegereje ubukwe. Nyuma ya Carolina nta yindi ndirimbo arashyira hanze. Indirimbo nshyashya ya Juno kizigenza uraza kuyibona kuri BTN ugira ikibazo. Ati hey ni Jani ndabakunda cyane, urakoze Jani. Ngo umunsi mwiza ni Emma Kabeza. Showbiz wazigiye kabisa Iva, turakwemera cyane. Urakoze cyane Emma Kabeza. Ngo komera umusa ndakwemera ni Alpha Murugunga. Urakoze cyane Alpha. Hey banyita Diane mwambwiye amakuru ya Bahavu. Bahavu Jean ukina filime ameze neza cyane. Ngo hey umeze gute msaza ni Queen Kuruyenzi. Ndagukunda cyane kabisa. Urakoze cyane Queen. Wamaye Boy Davis D. Uraza gukurikira indirimbo zose muraza kugenda muzibona hano kuri BTN TV ko ntabwo ikiganiro ari umwanya wo gutanga indirimbo, ahubwo tubategereho tubagezeho amakuru abagezweho mu myidagaduro nk'uko mwagiye munakurikira agezweho muri siporo ari kuvugwa mu makuru bisanzwe ndetse no mu myidagaduro. Naho niyo mpamvu tuza kugira ngo tuyabagezeho. Reka nsoreze kuri ubutumwa. Yagize ati hey ni Karine hano Gasogi. Karine Gasogi mwatubwiye amakuru ya Quinca na ameze neza. Umugabo we nubwo yamuhishe yitwa Papi aba Kenya. Uyu ni umuntu wundi uduhaye amakuru ati umugabo wa Young Grace nubwo yamuduhishe ngo yitwa Papi aba muri Kenya. Uyu muntu ndumva afite amakuru. Reka turaje yatubwire neza nimba koko ariyo. Hey BTN David ndi hano ku Muhima mwatubwiye amakuru ya Safi Madiba. David Safi Madiba ari muri Amerika nta ndirimbo nshya aheruka. Ni Ntwari Jacques Nyamata Slama Iva kabisa turakwemera. Komeza tugereyo ubutaha uzatugezeho amakuru ya Ben na Pamela. Ya utanza yabagezaho. Urakoze cyane Ntwari Jacques. Urakoze kabisa turakwemera. Ni Lazaro ugarutse Madiba nawe dukeneye amakuru ye. Reka nsoreze kuri ubu butumwa buje nonaha ngo Young Grace agira amahirwe ni Kevin. Salama maboy ndagukurikiye gatanu kuri gatanu ni Eric Nyamata bro hari group yaje. Urakoze cyane Eric Nyamata n'abandi mwese twabanye muri Showbiz Trend mwakoze cyane. Reka nshimire Jeff wari uri kuri technique
bayakoze akazi katoroshye hanyuma namwe mwese mwari mukurikiye mu mwese twari tubanye ndizera ko bumeze neza muribuka gahunda ihari yuko nimba ufite impano nimba uri umunyempano ifata ka video k'umunota umwe gusa ubundi ukohereze kuri iriya nimero uri kubonaho kuri screen yawe video y'umunota umwe ugaragaza impano yawe waba uririmba waba ushushanya waba ubyina impano yari yose waba ufite ifate video y'umunota umwe uyohereze kuri iyo nimero ya WhatsApp ubundi uzategereze ku wa gatandatu mu kiganiro amamara Showtime tuzayicishamo ushobora gutsindira ibihembo ndetse n'impano yawe ikaba yazamuka ikajya ku rundi rwego ushaka no kujya kuri Facebook ugashaka page yitwa amamara Showtime ugakanda like kugira ngo ujye ubona amakuru yose y'imyidagaduro ajya kugeraho umunsi ku wundi. Mwakoze cyane mukomeze munogerwe n'ibiganiro na gahunda za BTN TV.